Urwanda ku isonga mu kwimakaza ihame ry'uburinganire n'ubwuzuzanye. Ibi byabaye umusingi w'iterambere rirambye ku bagore ariko no ku muryango nyarwanda muri rusange. Nubwo bimeze gutya, haracyari intambwe igomba guterwa ngo umugore agere ku rwego rwifuzwa. Umuryango duhozanye wiyemeje kuba ku isonga mu kugira umugore ubereye u Rwanda. Umugore uteye imbere, umugore uri mu nzego zifata ibyemezo, umugore ugira uruhare mu igenamigambi ry'akarere niyo ntego umushinga Women Promoters of Accountability, uruhare rw'abagore mu bibakorerwa ushyirwa mu bikorwa n'umuryango duhozanye ku nkunga ya Kevin Atiri Kevina waje ugamije kugeraho mu turere twa Gisagara, Nyanza na Huye. Ufite intego yo kuzamura imyumvire ku ruhare rw'umugore mu bimukorerwa, gukumira amakimbirane mu miryango, gufasha cyangwa se guteza imbere umwana w'umukobwa kugira ngo abashe kumva ko afata ibyemezo mu bijyanye n'ubukungu ndetse no gukumira ihohoterwa. Ikarita nsuzumamikorere yabaye uburyo buhamye bwo gufasha abaturage kugaragaza ibitekerezo byabo, kuva mu matsinda hagati yabo bikagera ku rwego rw'akagari, ku murenge, bitabona ibisubizo bikagera ku rwego rw'akarere bigashyirwa mu ngengo y'imari. Bitubangamiye aha ngaho turi. Ikibazo mubona kitubangamiye cyane kurusha ibindi byose ni iki? Ingo zikunda kuba zirimo ihohoterwa. Abemera kiraremereye cyane, mushyire hejuru kugira tubihe amanota. Yaduhaye urubuga rwo kuvuga ibibazo byacu, tubibwira abantu kandi abayobozi, kandi twebwe twaritinyaga. Turitinyuka tubabwira ibibazo, tukabivuga bimwe tukabivugira mu mudugudu, mu kagari, ikidakemutse tukajya ku murenge, ikitakemukira ku murenge tukabijyana ku karere. Bikajya mu ngengo y'imari, natwe byagaruka bikagaruka bitugirira umumaro. Umushinga uruhare rw'abagore mu bibakorerwa wiyemeje guhangana n'ibibazo by'abangavu baterwa inda zitateganyijwe. Mu mudugudu wacu namaraga njyenye n'ababyara iwacu, sinajyaga njya no gusenga, nari naraheze mu bwigunge. Numva sindi umwana, numva n'uwo nabyaye se azaba umwana, kuko mu rugo birirwaga banatubwira nabi. Ndashimira duhozanye kuko yanyweye mu bwigunge. Ubu ngubu njya no gusenga njyayo ahantu hose njya mba numva nta soni mfite. Yiga mu mwaka wa kabiri ndaharangiza, ndajya mu mwaka wa gatatu. Ariko iyo nagira duhozanye mba narabivuyemo, kuko bwa mbere nkijya najyagayo abanyeshuri bakamvuga bakanuka, nkavuga ati se koko ndi kujyayo bari kunuka bakujya gute, banseka bamvuga ibiki. Ako bakanga bakagumya bakangira nawe ati wowe komeza ushikame byose bizarangira. Nasubiye ku ishuri ndabyakira ndanezerwa, nkimenya inkuru y'uko azasura ku ishuri ntababeshye mbabwishwe, nagiye mu nzu mbyina mutiye ko nahise numva yuko nanjye mbaye umubyeyi. None rero kana naragasigaranye kugasubiza mu mugongo. Hari igihe nari narabaye iciro ry'umugani, ariko mbikesha duhozanye. Nanjye ndi umubyeyi ufite umwana wiga nk'abandi, bwa bwigunge ntabwo ngifite, ndatambuka mpamva nta kibazo afite. Imiryango yagiraga amakimbirane iwabo, umushinga uruhare rw'abagore mu bibakorerwa nabo warabegereye maze bafashwa kuyasohokamo. Twari tubanye nabi cyane, abaturage bari kubahirirwa baha amaso nyine, ariko ubu ngubu byarakemutse. Ibikorwa twakoze murajya mu nzu murebe uko twahakoze, reba amatungo turayafite amaremare n'amagufiya, dufite n'inkoko niko mutazibonye. Nta mahoro rwose, uriya muryango duhozanye aratuhuguye rwose. Nibo babyeyi bacu, nibo dufite muri iki gihe rwose. Mbaye inyigisho yerekeye ku cyerekeranye n'uburenganzira bw'umuntu, ngo numva ko izo nyigisho tumaze kuzifata hamwe n'umudamu wanjye n'umuryango wanjye n'abana banjye, aka kanya turi mu rwego rurenzeho, nta kibazo dufite, ahubwo turiyateganya kuzakora byinshi birenze ibi mwabonye. Abagore bakoraga ubuhinzi buciriritse nabo baregerewe ngo batere intambwe bave ku rwego rumwe bajye ku rwisumbuyeho. Uyu munsi bageze heza. Ako batadukoreye batwigishije ibi karita nsuzumamikorere, ubu tuzi uko dukora ingengo y'imari, tuzi uko tuyikoresha. Ubundi narayabonaga nk'ayimiraguri. None uyu munsi nibwo yabyaza umusaruro. Tuguza amafaranga, dukora amatsinda, tuguza amafaranga. Ayo mafaranga niyo yavuyemo ibi byose ureba. Narahingishije nguramo n'imbuto. Ibishyimbo nasaruye mu myumbati, amafaranga ndabigurisha, amafaranga avuyemo nyakoresha aha ngura imbuto, ngura ifumbire, ngura byose ndaza
ndashima cy'intangarugero by'intangarugero ariko mu kugera ku agenerwa bikorwa umuryango duhozanye mu mushinga wawo witwa uruhare rw'abagore mu bakorerwa wafatanyije n'inshuti z'umuryango nk'urwego rwegereye abaturage ngo intego zigerweho ku gihe ariko kandi n'ibikorwa by'umushinga bikomeze gusigasirwa no kugera kuri benshi baduhaye inshingano yo gukurikirana imiryango ibanye nabi baduha n'inshingano zo gukurikirana abangavu babyariye wawe ariko cyane cyane zimwe zirimo amakimbirane tuzisura kenshi kabiri mu kwezi hanyuma bakifasha bo ubwabo kugenda bashaka igisubizo cyo gukemura icyo kibazo mu kugera ku ntego z'uyu mushinga umuryango duhozanye wagiye ugirana ubufatanyabikorwa n'abafatanyabikorwa batandukanye basanzwe bafite mu nshingano zabo kurengera umugore n'umwana mashyiraho ubwo ni ihuriro bafite ibikorwa arimo inzego zose ari inzego z'ibanze police RIB natwe abafatanyabikorwa bakora kuri ihohoterwa tukaduhura buri gihe tukareba se aho dukorera no muri gisagara twese twaganira tugahanyuma tukaza kubiha n'umurongo ku buryo kandi byinshi byagiye bikemuka kubera iki kubera uyu mushinga iduzanye ari gushyira mu bikorwa ubuyobozi bwite bwa leta buvuga ko umushinga uruhare rw'abagore mu bakorerwa waduhozanye waje ari igisubizo mu kubaka umuryango nyarwanda wubahiriza ihame ry'uburinganire n'ubwuzuzanye kandi wubaka ubushobozi bw'umugore turabashimira cyane kuko abagore burya kenshi hari ahantu bumvaga batagera bumvaga bigenewe abagabo bumvaga batagira ayo mahirwe ariko nyuma yo kubereka ko nabo bashoboye bafite ubushobozi bwo kuyobora bafite ubushobozi bwo gufasha abandi baratinyutse bajya mu nzego zifata ibyemezo ugura ibigezweho ni byinshi ariko intambwe iracyari ndende gusa umuryango duhozanye uracyari mu ngamba umuryango duhozanye waraduhojeje koko batwereka uburyo ki natwe turi abantu dufite umumaro ku ngengo y'imari kwiteganya migambi ry'igihugu hose dusanga turiyo natwe dusanga turi abanyamumaro tukihebye turi mu mahoro kubera duhozanye nyuma yo gusobanukirwa uburenganzira bwabo bafite amatsinda bahuriramo n'amafaranga bahuje n'iterambere bari kubona amatsinda bagezaho n'ubumenyi bahawe bwo kutakira serivisi mbi bahabwa no gushaka kugira ijambo yaba ari mu igenamigambi nabo ngabo nabo bazakomeza kugira uruhare ibikorwa birakomeje kandi duhozanye ikomeje imihigo